nibwo Gaëlle yafashe ijambo arabashimira, abashimira bose ukuntu bitaye cyane mu kugaruka kwe, abashimira ukuntu bagiye bamufasha mu masomo ye, ariko kandi aravuga ati nyine nshaka no kubamenyesha ko mfite ubukwe, hanyuma reka nsabe umukunzi wanjye aze anyegere. Bose bahise bareba hanze batekereza ko nyine agiye guturuka hanze, ubwo ari surprise babateguriye, bagiye kubona babona Lydia arahagurutse. Bose bararebana bibaza ikintu Lydia agiye gukora imbere ya Gaëlle, amugezeho barahoberanye bararira, barahoberana cyane, ariko Lydia ari kumubwira ati ntabwo nari nzi ko uyu munsi uzagerwaho, iki gihe nari ngitegereje iki gihe cyose. Gaëlle nawe ati rwose pe nanjye nari ntegereje kubona n'amaso yanjye, najyaga nkubona ku mafoto tukavugana video call, ariko numvaga rwose ntegereje umunsi nzaba nkureba imbere yanjye ngukoraho, kandi nyine ngiye gutangariza isi ko uri ubuzima bwanjye. Muraho neza nshuti za day cyangwa do everything yourself. Reka nguhuze kandi nguhe ikaze aho uri hose mu bice by'isi bitandukanye, yaba muri Afurika, mu Rwanda, Burundi, ndabasuhuje cyane nshuti zacu, Uganda, Tanzania, Congo ndetse n'ahandi hose muri Afurika, Mozambique, Malawi, mwese ndabasuhuje aho muri hose, kandi ndasuhuza cyane abari mu Burayi, za Belgique, za France, ndasuhuza abari muri Amerika, abari mu bihugu by'Abarabu, ndabasuje mwese. Reka kandi ngushimire wowe tubana umunsi ku munsi tukumvana inkuru, niba rero wowe ari ubwa mbere uje kubana natwe, reka tuguhe ikaze, hanyuma tugusabe gukora kuri subscribe ndetse ukande no kukazogera, kugira ngo uko dushyizeho inkuru ujye ubu wa mbere mu kuyumva. Ni karibu rero mu nkuru y'urukundo ya none, inkuru iri buze kugusigira amasomo menshi y'ubuzima, niuza kuyikunda uze no kuyisangiza abandi. Ni karibu. Inkuru yacu rero tuyitangiranye n'umubyeyi w'umudamu ubona ko akuze, mu by'ukuri ntabwo ari umukecuru cyane, ariko urabona ko arakuze. Hanyuma hafi ye hari umwana muto cyane w'igitambambuga, umwana uri guhaguruka ndetse akongera akagusha kabuno, ariko mu minota mikeya umwana yari amaze kwiyanduza, niko umubyeyi yahise aza ngo ako mana yanjye, ibi bintu koko umuntu azaruhuka bigenze bite, harya ngo uri umwuzukuru wanjye? Ubu ngubu nyoko ntabwo yigaramiye hariya, iriya ndaya gusa, ibyizi ni ukwirirwa ijya kurara mu bagabo, yarangiza ikazana abana ngo turere. Mana yanjye wa mwana we, rwose ndakwanga ndakwanga, nubwo uri umwana w'umuhungu wanjye, ariko sinjya nshyikira ukuntu imvune zose ari njyewe zigarukira. Nyoko yigaramiye, haka ababyeyi babi koko babaho? Ubu ngubu ararya akaryama azi neza ko yansigiye umwana w'amezi. Mana yanjye we, ahita afata wa mwana aragenda arongera aramukarabya, arongera amwambika neza. Mu by'ukuri wabonaga ko ari umwana wiga kugenda, ariko akajya anyuzamo akanakambakamba, ku buryo nyine ahanini usanga ko yiyanduje cyane. Hashize umwanya mutoya nibwo umuhungu wa mubyeyi yahamagaye kuri telefone ati alo mama uraho? Ndati yego ndaho meze neza mwana wanjye. Uwo musore ati none se umwana ameze neza? Mama ati byihorere, uyu mwana wanyu arandushya, kandi mwese nyine muri aho ngaho nta kibazo mwifitiye, ariko si ubu koko mwana wanjye? Ubu koko wabwiye mama w'uyu mwana akaza gutwara umwana we ko njye rwose numva amaze kuruha? None wa musore ati ushaka nyine ngo ntware umwana? Ntware umwana? Ahubwo narinje kukubaza ngo none se amata twamuguriye yarashize? Mama ati amata yo yarashize, ahubwo rwose nimba ufite amafaranga wanyoherereza. Wa musore ati avuga ati okay, reka noneho nkoherereze amafaranga y'amata y'umwana, ariko mama rwose ukomeze wihangane, ibyo bintu tuzabivugana kugeza ryari?
ibintu nzabikubwira kugeza ryari kuri ya mugore yanze umwana hanyuma se uragira ngo nanjye mwanyu none se uragira ngo mufate mwirerere mushakire umukozi kandi uhari mama ibyo bintu rwose ukwiye kubyumva kandi nta nubwo dukwiye gukomeza kubipfa mama ati ntacyo ngaho hereza ayo mafaranga kandi nyine ujye wibuka ko hari n'ibindi ngura mba ntakubajije byohereza amafaranga afatika wa musore ati ok ntacyo amafaranga se yo kwa hari reka nze nyakoherereze yahise amwoherereza amafaranga wa mubyeyi akiye abona kuri telefone ati ariko se ko nanjye nari mpubutse njya kuvuga ngo umwana bamutware ubu se bamutwaye aya mafaranga nazongera kuyakura he nazanywa amazi amata njyewe ngura amata sha ahubwo reka nitumira agapirimusi banze mbobeza imihogo ndumva n'icyaka cyari kimeze nabi naho ngo amata sha ujye unywa igikoma cyangwa unywa amazi nta soni nyuma y'igihe rero wa mwana yaje gukura atangira primeri ubwo yigaga muri primeri akajya yumva nyina abandi bana bari kuvuga ngo mama papa hanyuma bakagira n'igihe nyine bakaganira kuri ba nyogokuru ba sogokuru nibwo umwana rimwe yatashye abwira nyogokuru ati se nyogokuru rwose ko papa njya mubona hari igihe anyuzamo akaza hano ariko se kuki mba hano mama wanjye aba hehe nyirakuru yararakaye cyane arambwira ati umva nkubwire rero umva nkubwire Lydia sinzongere kumva na rimwe umbaza kuri iriya shitani y'umugore ngo ni nyoko niba ushaka amahoro niba ushaka ko njye nawe tubana neza tukabana amahoro wabyumvise kandi ndabizi kuri kunyumva uracyari muto yego nubwo wiga muri primaire ariko ndabizi neza ko wumva ntuzongere na rimwe kumba ziriya shitani kazi y'umugore Lydia agize ubwoba ati nyogoku umbabarire rwose ntabwo nenze uko biri bukoreho gutyo nyirakuru ati oya ndakubujije ndabikubwiye ntuzongere kumbaza kuri nyoko ese ubundi wazabibajije sora umunsi azaza azaba ari wubibaza nge ntuzongere kumbaza ubusa nk'ubwo ngubwo ahita yikubita aranasohoka umwana yahise ajya mu cyumba ari kubona ko afite ubwoba atangira kurira ararira cyane akajya avuga atari kuse kubera ikinyogokuru nyanga ese ubundi ntabwo ari nyogokuru wanjye ko abanyogokuru bose baba ari abana beza abana bose ngo barerewe kwa nyirakuru usanga barabakundwa kaje bakundana na ba nyogokuru wabo ese njyewe n'iki nakoreye nyogokuru gituma nyanga urwango rungana gutya ese mama wanjye we ni muntu ki bituma nyogokuru avuga ngo ni shitani ariko ngo mba ibi bintu kubibaza papa kuko nta wundi muntu wo kumpa kino gisubizo umwana aratekereje amaze guceceka aravuga ati ariko se umunsi nzabibaza papa kandi papa we twari tubanye neza nawe akandakarira nka nyogokuru nzabigenza gute ahita afata icyemezo cyo guceceka noneho afata icyemezo kuko na papa we atazigera bimubaza umwana yakomeje kwiga yiga primaire arayirangiza ajya muri secondaire papa we yamurihiraga neza cyane ariko kwa nyirakuru byabaga ari ibibazo nyogokuru yahoraga amubwira nabi amwuka inabi ikintu cyose akoze ukagira ngo nisakirire ngo kandi n'abandi bana bakosa gutyo ariko we yagira ikintu kitakora nyirakuru akamutuka akamumerera nabi cyane umwana nyine bikamubabaza agakomeza yibaza ati koko n'iki kintu nakora kugira ngo mbe inshuti na nyogokuru Lydia ubwo yari muri secondaire umunsi umwe nibwo yaje kuvugana n'inshuti ye Saranda Saranda aramubwira ati akuse Lydia uzi ko mba numva nakuzi Lydia ati kubera iki se Saranda ati nyine ntabwo nkuzi pe none se ubundi kibazo nibaza imyaka yose tumaranye uzi ko twiganye no muri primaire turi inshuti ariko ntajya menya neza story yawe ubundi papa wawe abahe ko mbona uba kwa nyogokuru wawe ese ugira mama wawe Lydia araturitse ararira ararira bari bari muri dortoire noneho Saranda biramuyobera aravuga ati nuri si Lydia mbabarire nkubwiye nabi se basi mbabarira nushake ntubimbwire ako basi uceceke ubuse umuntu waza yavuga ko nkugize ni abantu bose barabizi ko njye nawe turi inshuti ariko n'ukuri bihora bimbangamiye iteka nahoraga numva nabikubaza ariko nkavuga ngo igihe kizageraho ubwawe ubinyibwirire ako reba imyaka ibaye myinshi
imyaka irindwi yose njye nawe turi inshuti udashobora kumbwira story yawe, kandi njye mba nakubwiye byose, nakubwiye amateka yo mu rugo, ibyinshi ukanabyibonera, ariko wowe uretse kukubona uri kumwe na nyogokuru wawe sometime muri kuguruka muri gushwana, ubundi rimwe na rimwe hakaza umuntu iwanyu ngo ni papa wawe, ariko se ko kuriya ni papa wawe, ko umuntu yamurebye wabona akiri muto ari umusore, hanyuma se mama wawe abahehe? Yararise aramubwira ati Saranda bose babarira, ntago narinzwe iki kibazo uzagera ukakimbaza, gusa nanjye iki kibazo muranyibaza nyine nk'uko uri kukibaza. Mama wanjye ari hehe? Mama wanjye abahe? Wa mugani wa nyogokuru niwe wirirwa mbwira ngo ni shitani, akose kuko gute ndinze niga nkagera muri segonderi nkaba nenda kurangiza segonderi mama wanjye ataraza kundeba, kandi nyine numva ngo ariho, nta nubwo ari ikibazo cy'uko atariho. Saranda noneho yumva nawe agize ubwoba aravuga ati Titia very sorry, ntabwo nari mbizi rwose ko ari uko nguko bimeze, ntabwo nari nzi uko rwose uko nyine nkuzi neza, numvaga ntakuzi, numvaga hari ibintu byinshi mbura kukumenyaho, ariko igitangaje nuko uko nkuzi nyine bice byawe nzi nawe ari byo uzi, sha ihangane, ariko se reka nkubwire, iyo ubibajije nyogokuru wawe akubwira ngo iki? Noneho Titia arababara aravuga ati ni ikintu nashobora kwibagirwa mu buzima bwanjye, urabizi neza ko nyogokuru ibyo bintu nabimubaje niga muri primaire, mu by'ukuri Saranda nari mutoya, ako sinshobora kwibagirwa imaje ya nyogokuru ku nshuro ya mbere nyine ambwira ngo mama wambyaye ni shitani kazi, ngo ni dayimoni nyine, nkahora numva mfite amatsiko yo kumenya uwo muntu wambyaye nyogokuru yita dayimoni yita shitani, atari ko nanjye aho maze gukurira umuntu utarigeze aza kunshaka, kandi rwose birazwi kwazi kwa nyogokuru kuko ngo yaranzanye arahanta mfite amezi, ariko se wambwira gute ukuntu mama adashobora no kugira umutima wo kuza kundeba, kandi nyine arabyumva, arabizi ko ndi umukobwa ukuze, ko maze gukura, arabizi ko icyo kibazo nkibaza rwose, nawe niba ari umuntu yakabaye abitekereza. Saranda agahinda karamwishe, afata Lidia aramuhobera cyane, aramukomeza, Lidia arakomeza ararira, Saranda ati yego nta kibazo rwose, rira nta kibazo, kandi rwose umbwire byose ibintu bikubabaje, umbwire byose, uwo ni wowe, uri inshuti yanjye, ngomba kukumva. Lidia yararize aha cecekeye, rero nibwo Saranda ahise amubwira ati noneho rero ndashaka kukugira inama. Lidia ati ngaho umbwire nta kibazo. Saranda ati njyewe inama nakugira uzambabarire, nubwo bwose nyogokuru wawe yakubwiye nabi, ariko urabizi neza ko papa wawe agukunda, ibaze umupapa wakwitayeho kuva icyo gihe cyose, none utekereza ko kuba ubayeho minerval ibiki bintu byose ukenera ari nyogokuru wawe? Lidia ati no, ndabizi ko ari papa wanjye arankunda, ariko nyine papa wanjye ni mutoya, yateye inda mama ngo akiri muto cyane, niyo mpamvu rero banzanye kwa nyogokuru nyine yiyemeza kujya amfasha byose, ariko ndi kumwe na papa wanjye nyine ubona ari nka musaza wanjye, nyine biratangaje ukuntu ari mutoya, ni mutoya pe, rero ntago mba nshaka kumuzana izo stress atari wubwe ufashe icyemezo ngo azambwire byose, kuko ntekereza ko impamvu nyogokuru yanga mama cyane ashobora kuba yarakomerekeje papa, rero ntago rwose nshaka kubibaza papa. Saranda ati no, umaze gukura ugomba ufite uburenganzira bwo kumenya ibintu byose n'ubuzima bwawe, ufite uburenganzira bwo kumenya mama wawe, ahubwo ibyo bintu wawe ugomba kwicaza ukamuganiriza, umaze gukura rero nitugera muri vacances ndagusabye uzasabe papa wawe appointment, umubwire uti papa ndashaka ko duhura, hanyuma wowe ubwe nimumara guhura uzareba uko yitwara, ese ubundi bwose ubwa mbere muzaba muhuye mwicaye muganiye? Lidia ati yego.
n'ubwa mbere nsaba muhamagaye nyine ngo tugure tuganire, kuko no mu rugo ahaza nyogokura hari bakaganira, najya akambaza nta kibazo ufite, nti hoya hari amafaranga nkeneye nkamubwira akayahereza nyogokuru, ati nibyo ngibyo urebye nyine papa nta rugo tuziranye birenze, gusa iyo murebye mbona ari umuntu mwiza. Salanda ati wow, ubwo rero ari umuntu mwiza rwose, nitugera muri vacances ibyo bizabikore. Lydia yaramwemereye, yaramubwiye ati rwose nzabigerageza mbikore duhure. Nibwo vacances yageze ahamagara papa we ati papa rwose ndagushaka. Papa we yarikanze cyane aravuga ati wow Lydia umaze gukura, ubu noneho uranshaka ngo twicare tuganire. Lydia ati yego papa, ni ubwa mbere bigiye kubaho, ariko kandi mfite ibibazo byinshi byo kukubaza, wanyemerera tukaza guhura? Papa ati nta kibazo rwose mwana wanjye, twahura tukaganira. Barahuye koko batangira kuganira, ari nabwo yamugurira ibyo kurya, amugurira ibyo kunywa, baranywa batangira kuganira bisanzwe, ari nabwo Lydia nyine yabonye uburyo bwo kwinjira, noneho atangira kumubwira ati papa rero maze gukura. Papa ati ubwo rwose ndabibona ko maze gukura, ubu turi kumwe bashobora no kugira ngo ndimo ndatereta. Bose baraseka. Lydia ati no papa wikabya, gusa nyine uri muto, ahubwo nyine wagira ngo uri musaza wanjye mukuru. Bakomeza kuganira, ari nabwo Lydia yahise amubwira ati papa rero mfite ikibazo maranye igihe kinini, ndashaka kukubaza. Papa ahita amutanga, mama wawe. Lydia nawe arumirwa aravuga ati yego ni kuri mama. Papa ati yego nari mbitegereje. Ati gusa biratangaje watinze kumbaza icyo kibazo. Lydia ati yewe urumva nabibajije nyogokuru, nyogokuru ambwira nabi cyane, icyo gihe nigaga muri primary, ndavuga nti umunsi nawe nabikubajije ukambwira nabi, rwose ntabwo icyo gikomere nzagikira, niyo mpamvu nategereje ko mbanza ngakura n'umutima ugakura ukabyibuha ugakomera. Papa waraseka cyane ati ubu noneho uri kumva ufite umutima ukomeye wo kugira ngo ubwire mama wawe utarigeze uza kukureba na rimwe, kandi rwose niwe wakwizanye kwa nyogokuru wawe arahazi, ariko kandi sha nta nubwo harajya atekereza kubaho. Sorry kukubwira ibyo ngibyo, ariko kandi nyine ngomba kubikubwira nk'uko wabivuze, warakuze ufite umutima ukomeye, ngomba kukubwira byose iby'urukundo rwanjye na mama wawe no kugira ngo tukubyare. Titi yarishimye kuko yabonaga nyine papa we rwose abohokeye kumubwira byose. Papa wa Lydia ariwe Diego yaratangiye ati hanyuma reka nkubwire inkuru yanjye. Ubwo nari mfite imyaka 15 nagendanaga n'undi musore mukuru witwaga David. Hanyuma David umunsi umwe yarambwiye nyine ngo tujye gusura abakobwa b'inshuti ze. Twaragiye, bari abakobwa babiri n'ubundi. Noneho tuhageze mbona batangiye kugura amayoga baranywa, birumvikana ko njye nari umwana, batangira kunywa amayoga, yewe batangira no kunywa amatabi, ubona ko bishimye cyane. Baragiye, David atangira kuryamana n'abo bakobwa, noneho David no kubera no kunywa amayoga n'iki aza gusinzira, arasinzira. Mu gihe rero yari agisinzira nibwo ubona akita mama wawe. Mama we ntabwo twigeze dukundana n'umunsi wa rimwe, nanavuga ngo sinanamuzi mu by'ukuri, kuko twahuraga kubera uwo David. Hanyuma mama wawe rero ariwe Caroline yaragiye, abonye ko David amaze gusinzira niko kumfata ku ngufu. Njye mvuga ko yamfashe ku ngufu kuko urumva njyewe nari umwana imyaka 15 arangije nyine aransambanya muri ubwo buryo, we yari umukobwa mukuru ko yari ari mu kigero kimwe n'abo ba David. Hanyuma yisanze rero ngo namuteye inda, njye ibyo ngibyo ntago nari mbizi, nta nubwo rwose nari mbirimo. Aje kubimbwira ndamubwira ati cyokora uri umusazi, ubuse umuntu wakumva ko njye w'akana k'imyaka 15 kaguteye inda yavuga ngo iki? Yaragiye rero ngo yagerageje kwikuramo inshuro 5 zose inda yanga kuvamo. Inda yawe iranga burundu, yagerageje ibintu byose yari atuwe akora, kuko mu bigaragara yari umwuga atuwazi,
n'ubusanzwe nge nabonaga ari indaya umuntu unywa amayoga akanywa amatabi se yarangiza agasambana nabonaga nyine ari ibintu by'uburaya tuwazi hanyuma rero ngo yagerageje gukuramo inda yawe biranga burundu bimaze kwanga nibwo yagiye abona nyine indikura yuzuza amezi 9 inda arayibyara amaze kuyibyara ndibaza yaronkeje amezi 3 niba 4 hanyuma yahise akuzana agusiga mu rugo aribwo mama yampamagaye ambaza byose mubwira uko byagenze mama rumirwa aravuga ati cyokora amashitani abaho ati ubwo yagize kugufata ku ngufu none kandi tena n'umwana ananiwe kumurera aramunzaniye mama wanjye yarababaye uwo ni Diego wabivugaga ari we se waridya aravuga ati mama wanjye yarababaye arababara kuva ubwo nyine twatangiye kukurera kandi ubwo nari mfite imyaka 15 nigaga muri Tronkon hanyuma nta kindi kintu nakoze byahise binsaba kuko mama wanjye n'ubundi nawe nta papa tugira ntago yari afite ubushobozi buhambaye icyo byansabye rero nuko nzajya nunganira mama nahise ngira nte nahise mva mu ishuri ahubwo njye gushaka akazi nagiye gushaka akazi nakoze utuzi twinshi dutandukanye ari nako nigaga ibyo mu igaraje kugeza mbaye umukanishi mwiza ari nawo mwuga kugeza na n'ubu nkora Lydia kumva iyo nkuru yose yarababaye ararira ati none ubu ngubu nyogokuru ndamwumva naramuruhije kuva ndi umwana kandi nyine ndushya n'umuhungu we ari we wowe ndakurushya ukiri umwana bituma uva mu ishuri kugira ngo ndere ariko n'ubundi mama wanjye kuko ni dayimoni ni shitani niba hari umuntu ntazigera mbabarira uwo mugore arimo aribwo Diego yasambwiye ati oya ntabwo ugomba gutekereza gutyo umwana wanjye ati icya mbere nakubwira ni uko buriya kubaho kwawe sinzi niba wabyumvise mama wawe yagerageje kugukuramo 5 fois inshuro 5 sibyo hanyuma nawe urundi ruhande ndamwumva urumva ntabwo yigeze atekereza ko ashobora kubyara umwana none amprise akamubyarana nanjye w'imyaka 15 rwose ibyo yakoze bigaragara ko atigeze yishyiramo ko yanabyaye umwana we yarangije umuhango wo kukubyara ariko byibura ndamushimira ko atamaze kukubyara ngahita kuniga gute nko muri toilette nk'ibyo njya numva abandi bakobwa bajya bakora no kuba yarakubyaye akakuzanira nyogokuru wawe ubu uyu munsi ukaburiho nacyo ni ikintu cyiza yakoze twamushimira Lydia ati oya papa nta kintu na kimwe cyiza cyo gushimira uwo mugore ubwo se ni iki kintu cyo kumushimira hejuru y'uko atigeze anambona ubuzima bwe bwose ameruka muri ayo mezi aho maze gukurira ntigeze anashaka kumenya aho ndi aribwo Diego yamugaye ati rero buriya mama wawe nawe siwe ubu tuvugana ibyo byose yari yabagamo byaje kumurenga akomeza kwijandika mu nzoga mu buraya ndetse no mu biyobyabwenge bitandukanye rwose pe ndakubwiza ukuri ko ushobora no kugenda ukambwira ati ndiriti umwana wawe ntanakumenye jyewe naramwiboneye wenda niba ari uko tutigeze tunakundana ariko naramubonye numva mugiriye impuhwe ndavuga ati koko umuntu arifata w'umubyeyi ako nyine nta nubwo ngemba numva ko yakubyaye kuko sha yigeze se akurera nta kintu na kimwe cyawazi byose bizwi na mama bizwi nanjye ukuntu nagiye nshakisha amafaranga mu buryo bumwe cyangwa ubundi kugira ngo ubeho ariko rwose uriya mubyeyi sha mana yanjye nanjye nyine namuburiye ikintu namukorera ntagomba nzi nta nubwo mba nzi ko nanamuhamagara byibura ngo twicare tunaganire mubwire n'umwana wawe yarakuze niba nagutekereza ntabyo nzi rero ikintu nakubwira cyo ntumurakarire ntugambirire kumugirira nabi ahubwo nk'uko nyine wabayeho utamufite komeza wibereho rwose utamufite ndibaza nta n'impamvu yo kujya kumushakisha ndibaza nta mpamvu yo kumubaririza kubera ko ndabizi neza ko iyaba ari umubyeyi muzima iyaba nawe atekereza ko yakubyaye yakaba yarasubiye inyuma akaza kukureba Lydia yahobeye papa we
aramubwira ati papa byibura ndaruhutse izi story zose nyogokuru yari yaranze kubimbwira nanjye mfata icyemezo yuko nta kintu nzongera kumubaza ariko kandi ndagushimira cyane ko umbwiye byose hanyuma rwose humura ntago nzagutenguha nzakomeza kwitwara neza kandi rwose nzakumara uwo mubabaro wose wagize wowe ndindira gusa mbanze nige ndangize Diego yashimiye Lydia umukobwa we cyane aramubwira ati niba hari ikosa nakoze mu buzima ni ukuba nyine narakuzanye ku isi ariko niba hari ikintu cyiza cyambayeho ni ukukubona uri umukobwa wanjye barahoberanye ubona ko nyine bakundanye cyane barahoberana aramubwira ati ndagukunda papa undi nawe ati ndagukunda mwana wanjye barangije baratandukanye nyine Lydia asubira kwa mama we donc asubira kwa nyirakuru kubera ko rero Lydia yabaga nyine kwa nyirakuru mu cyaro ariko Diego papa we akaba yarabaga mu mujyi nibwo Diego ageze iwe nyine aho yabaga byamwanze mu nda ahita hamagara umugabo w'umukire cyane bari baziranye bamenyanye nyine amukorera imodoka akayikora neza bigeraho neza yibera nk'umwana mu rugo ku buryo niyo yabaga atatetse yajyaga kuri uwo mubos kuri uwo mupapa wenyine akirira nibwo ageze iwe yahise amuhamagara arambwira atawe ati habaye iki Diego ati finally ati finally ati bigenze bite nyine mbwira ati nyine finaloma rwose umukobwa wanjye mubwiye byose uwo mugabo ati wow ati noneho nizere ko uruhutse wambwiraga ko aricyo kintu kikuvuna mu buzima ukambwira ko n'umukobwa wamaze gukura utazi naho azabihera ako narabikubwiraga nabikubwiraga ko igihe kizagera wubwe akabikwibariza erega uko umuntu agenda akura amatsiko nayo agenda akura hanyuma yabyakiriye ate Diego ati yabyakiriye neza cyane birumvikana nyine ko yarakariye mama we ariko kandi namubwiye ko nta mpamvu yo kumutekereza nabi nta mpamvu yo kumurakarira mubwira ko nawe atibereyeho nyine nkurikije uko nagiye mukurikirana nkabona ukuntu yishwe n'amatabi n'amayoga donc ibiyobyabwenge byamukoronije ati nuko umukobwa wanjye Lydia rero yabinezerewe yishimye atahubwo yari ari kunsaba ko azaza kunsura inaha ati kuko igihe cyose ni njye uba wagiye mu cyaro ati rero ndashaka kuzamuzana ati ariko kandi nanone ntabwo nzamuzana muri gito yanjye nubwo ari umukobwa wanjye yego ariko kandi nashakaga gusaba azansuriraho agire ngo niho mba hanyuma azamara wenda iminsi hagati y'ibiri n'itatu then agende uwo mugabo w'umushuti wa Diego cyane akaba umubosi cyane yamufashaga gukora imodoka inshuro nyinshi arambwira ati nta kibazo rwose umukobwa wawe se namwanga nawe ubwawe n'Imana yakumaye uri umuhungu wanjye ati rero uwo mufata nk'umwuzukuru wanjye ati nta kibazo rwose uzaze muzamarana iyo minsi mubana hano mu rugo ati ndumva koko byaba bitekanye nibwo kuko iyo vakansi yari itararangira nibwo bukeye bwaho Diego yahamagaye Lydia aramubwira ati okay noneho uriteguye nze kukoherereza tike hanyuma uzaza unsure uzamara iminsi ngahe Lydia ati papa ntabwo nzatinda ati kuko nyogukura bari wenyine ariko nanone ntabwo nzahita ngaruka nshobora kumara iminsi itatu wenda Diego atoke iminsi itatu nta kibazo rwose ni karibu ari nabwo Diego yafashe imyenda ye ajya kuri wa mupapa w'umushuti we ajya kubayo kugira ngo Lydia hamusange Lydia agezeyo aribwo yahise amubwira ati rero aba ni ababyeyi nungutse ati rwose nubwo uriya ari nyogokuru wawe atari ko hano naho wisanzure uyu ni umupapa nungutse ubwo ni sogokuru wawe ndetse na madamu we ubwo ni nyogokuru wawe Lydia yarabanezerewe arishima Lydia buracya kuko yari umukobwa mwiza cyane ariko byongeyeho umwana mwiza arabyutse akora imirimo yose ari nako umudamu w'urugo rwo yamwitegerezaga akomeza kubona Lydia ari umukobwa udasanzwe ari umwana mwiza cyane ari nabwo byamwanze mu nda abwira umugabo we ati reka nkubwize ukuri uno mwana namukunze simbizi
namukunze mu buryo buteye ubwoba, mbega umwana mwiza afite ikinyabupfura gihagije. Ntabwo nenzi ko abana barerwa na ba nyirakuru bajya bamera gutya. Afite ikinyabupfura, n'umukobwa mwiza, n'umukobwa w'umutima. Ubundi abakobwa nk'aba baracyabaho? Ati baturetse, wenda ko bansaba baba mu cyaro gusa, simpamya ko muri uyu mujyi wabona umukobwa nk'uyu nguyu. Bakomeje kumuganiraho nyine baramukunda. Amaze iminsi itatu bose baramwinginze kugira ngo byibura amare icyumweru. Rid yarababwiye ati, byari byiza, nanjye rwose byari kunshimisha kuko muri abantu beza cyane. Ati ni nayo mpamvu rwose papa yabakunze, atari ko nyogokuru ari wenyine. Muraza kunkundira rwose nsange nyogokuru rwose, ahubwo ubwo nzajya nza inshuro nyinshi, nzajya nyine nza mu mavakanse nze mbasure. Baramuretse nyine, byarumvikanaga ko ahangayikiye nyogokuru we cyane, ko babanye kuva agifite amezi. Nyine famiye ya John, uwo mupapa wa Diego, yamusezereye aramushimira, aramubwira ati rwose mu by'ukuri hano uzajya ugaruka wisanzure, ubwo nyine ufite ba nyogokuru babiri, hanyuma nanjye ndi sogokuru. Wajya guhora wibaza ati kwa sogokuru nihe? Ariko rwose ujye uza hano wumva kuje kwa sogokuru. Ari nabwo Lydia yatashye noneho yishimye cyane, aragendana abibwira nyogokuru we. Nyogokuru we nawe arabinezererwa, aravuga ati rwose nari mbizi ko Diego umuhungu wanjye azitwara neza muri uriya mujyi. Kwa John nabo basigaye babwira Diego bati, umva wajya gutubwira ko ufite umukobwa mwiza, ako nyine ni ibintu bisanzwe, kuko normaloma umuntu wese wabyaye ahora abona umwana we ari mwiza. Ariko biratangaje ukuntu ufite umukobwa mwiza kuriya, noneho ukuntu utamenya ko ari nawe wamubyaye, nibyo bisekeje. Akorera n'ubwo mama we yananiranye, ashobora kuba rwose kubwiza ho hahagije, kuko uriya mwana kuva ku kirenge cye naramwitegereje, kuva ku kirenge cye kugeza ku musatsi, mbega umukobwa mwiza. Umugore wa Jonathan, ahubwo ibyo ngibyo ntago ari byo birenze, ntago ibyo ari byo birenze. Ngiyewe ikintu niboneye ni ubumuntu bumurimo, n'umutima mwiza yigirira. Umva wagira nyine ngo yarezwe mu buryo butangaje, butandukanye n'ubw'abandi bana tujya tubona. Jonathan ako rero muri story y'uriya mwana yose yumvikana ko uriya mwana adasanzwe nyine, kuko ibaze umwana bakuyemo inda ye inshuro eshanu bikanga. Kandi birumvikana ko mama we n'ubundi yarutu ari ibintu akora, ariko neza neza bikanga. Bigaragara ko rwose ari umwana waturutse ku Mana. Niyo mpamvu rero iyo ndebye mbona rwose azabera igitangaza Diego. Diego rwose wariteganyirije. Bakomeje kubiganira nyine baranaseka, ari nabwo ku mugoroba ko John abana be bose bigaga hanze, abakobwa babiri ndetse n'umuhungu umwe, ari nabwo umugore wa John yahise ahamagara umuhungu we kuri video call, aratangira Gayera bite umeze neza? Gayera ati mama meze neza, ariko se bite kumaze iminsi uri bize? Uzi ko nari nkumbuye ino call yawe. Mama ati no shamaze iminsi nyine mfite umushyitsi. Ati umushyitsi? Ntabwo ushobora kubyumva. Gayera ati umushyitsi nuhise yabagaho ngaho? Mama ati yego yahabaga, ariko nyine n'umwana. Ati harya ubu ngubwo ntabwo uzi Diego? Gahera ati of course ndamuzi Diego, wa mukanishi wa papa. Mama Gahera ati yego uriya nyine umwe papa wanyu rwose yakiriye nk'umuhungu we. Ati rwose afite umwana? Gahera araseka aravuga ati umva njye yarabibwiye, ariko nkajya numva ni joke, gute se yaba afite umwana ngo wiga muri secondaire? Mama Gahera ati njye namwiboneye? Ati none n'umukobwa mwiza. Gaye umubonye upfa ko bagira ngo iki? Njyewe ibaze ko na iminsi itatu tumaranye nari ndi kwibaza aba yari umukazana wanjye uko byaba bisa. Gayeri yarasetse aravuga ati no mama, ako mama ntugakabye, nyine mwamaranye twajuru ise wumva yakubera umukazana. Mama urabizi ko ari njye mungu njyenyine wabyaye, ikindi kandi urabizi ko ngira sheri hano. Hanyuma gute nyine wumva ko uwo
umukobwa yakubera umukazana byagenze gute byanyuze mu zihe nzira mamaga yarati nyine urumva ntago nyine nari kubura kubikubwira ndabizi nyine ko bitashoboka ariko kandi reka nkubwize ukuri mwana wanjye cha ntago wazigera wicuza ubonye Lydia ati nyine ngiye urabizi ko ibintu ndebaho ni byinshi ngiyewe nirebeye ukuntu asubiza ukuntu avuga ukuntu arya ukuntu atambuka ukuntu yita ku bantu mbese ibi byose nawe ibaze ko twamaranye iminsi itatu mbese yankonvense mu buryo bwose bushoboka hanyuma rero noneho ikintu gitangaje ubundi ibyo bintu ntabwo bijya bihuza n'ubwiza noneho gaye urabizi ko nyine ntabwo njya nshyira ibintu bya montaje gaye ni mwiza gaye ati mama no basi si mwarifotoranyije mama ati yes ntabwo yari kuvana tutifotoranyije ndaza kuza kumukwereka gusa nyine amafoto ikibazo nta nubwo amugaragaza uko ameze ntabwo amugaragaza rwose sinzi niba ari telefone yanjye yamufotoye nabi ariko nyine ikintu nshaka kukubwira kuva ku nzara ze z'ibirenge ni mwiza ukazamura amaguru afite amabuno meza mu nda hato amabere mato amufasheho fesi nziza imisatsi myiza seka neza gahera ati no mama uwo muntu ntagabaho urumva umuntu w'umwana mwiza ufite ibyo bintu byose mama ntago uwo muntu abaho mbabarira rwose ntunsaze ikindi kandi mama urimo kuvuga ibyo byose urabizi ko mfite sheri naramukubwiye naramukweretse basi reka iyo sitori tuyiveho maze mama yatangaye ati okay nyine urumva ntabwo nari kubura kubikubwira ariko nyine tumaranye iminsi niwe rwose watumye ntaguhamagara kenshi nk'uko bisanzwe nyine nari ndi kumwitaho twari turi kubana yabaga ari kumbwira inkuru bigatuma nibagirwa ko ndibuze no kukuvugisha ariko nyine nizere ko umeze neza gahera ati yego mama meze neza ariko nyine ndi kumva uburyo wakunze uwo mukobwa biratangaje ubundi se yitwa nde wowe ndanze kureba kuri IG mama we aramubwira ati rero yitwa Lydia irindi yitwa nde yitwa keza Lydia ati uze kuza kumureba urebe hanyuma rwose pe ntago nkubwiye ngo uriya mukobwa mukundana ni mubi ngo ni iki ariko kandi kuko nyine mutarafata desisiyo ushatse nyine wamenyana na Lydia buri kumenyana gusa ibindi biba bizwi n'Imana bakomeje kuganira nyine baza no gutandukana bakimara gutandukana nibwo Gayeri yagiye kuryama aratangira aratekereza aravuga ati imyaka yose maranye na mama ntabwo mama ajya yegzajera ntabwo nigeze numva umunsi warimwe ataka umukobwa bigeza kandi yagiye abona abakobwa benshi mu buzima bwe ese uyu mukobwa ni muntu ki arongera araryama abura ibitotsi neza aravuga ati Lydia uri muntu iki kubera icyo ubundi ntangiye gutekereza ibingibi ntarakubona gusa amagambo ya mama niyagiye kumbuza gusinzira ahita avuga ati okay ndabizi n'ubundi ubwo natangiye gutekereza gutya ntabwo ndi businzire ntakoze ibyo ndi gutekereza yahise afata telefone akreya indi akawunti ya Instagram arangije yiyita ayandi mazina ntiyagira n'ikintu na kimwe ashyiraho arangije nibwo yasashinze keza Lydia aramubona aratangiye aramwandikiye ati hello Lydia rero ntabwo yahise abibona hashize iminsi ibiri nibwo Lydia yaje kubona umuntu wamwandikiye aribwo batangiye kuvugana akamubaza amakuru undi nawe akamubwira ati ni meza bakomeza kwibwirana umwe aramubaza se witwa nde aramubwira ati nitwa keza Lydia n'undi amubwira amazina ye ko yitwa Gayer bakomeje rero kuganira iminsi irashira bakomeza kuganira bakabazanya noneho Gayer yagiye agerageza kumubaza ibibazo byose azi mama we yamubwiye akamubaza ati none se ufite ababyeyi akamubwira ati abafite yego ariko mbana na nyogokuru nyuma akamubaza ati none se kubera icyo ubana na nyogokuru akamubwira neza Gayer atangazwa n'ukuntu ibintu
byose uko mama we yabimubwiye ubuzima bwa bwose bwa Lydia ari nako Lydia bimubwira none gayera atangazwa n'ukuntu uwo mukobwa none hatajya beshya kandi ari n'umuntu batanaziranye bataranabonana ibyo none nawe biramushimisha nubwo bwose yari afite inshuti y'umukobwa ariko ikintu gikuru bapfaga ko akunda kubeshya n'utuntu tudafite umumaro utuntu dutoya cyane ariko yatangajwe n'ukuntu Lydia we niyo bavuganye bati turaza kuvugana saa saba samaho saa saba zenda kugera Lydia akabona wenda arahuze cyane yahitaga amwandikira akamubwira ati very sorry saa saba ndaza kuba ndi muri ibi n'ibi twe twavuganye ko turi buvugane ariko umbabarire ntabwo biri bukunde ibyo bintu noneho Gayera arabikunda cyane aravuga ati mu by'ukuri ntabwo nenzi ko ari umukobwa uteye gutya utajya ubeshya w'umwana mwiza gutya amukunda atamuzi amukunda ataramubona ari nabwo igihe cyageze noneho Gayera aza kumubwira ati none se si John aramubwira ati John aramubwira ati yego John waha naha umeze gutya na gutya Lydia ati uwo ndamuzi kuko ni sogokuru wanjye en fait ntabwo ari sogokuru wo mu maraso ariko urumva papa wanjye nk'uko nabikubwiye papa wanjye nyine bahujwe n'uko yamukoreraga amamodoka nyuma rero baje kubishuti by'ushuti bivaho aba umwana mu rugo maze njyeyo ntabwo wenda ngiyeyo kenshi ariko vakansi ishize nagiyeyo ni umupapa mwiza rero ati wowe umuzi hehe Gayera atamubwira ati uriya ni papa wanjye none Lydia arasara aravuga ati no oya none se reka nkubaze mbese byarahuriranye uranyandikira iki Gayera ati oya ntabwo ndi bukubeshye ariko ndabizi neza ko bambwiye nyine amazina yawe ariyo mpamvu naje kuri Instagram ndakwandikira mbona uransubije ako nyine nashimishijwe n'ukuntu ibintu byose nari nkuziho uko nabikubazaga niko wabimbwiraga Lydia rwose umbabarire ko ibintu ngiye kubikubwira nari mfite umukunzi ariko nyine kubera kumuha igihe gitoya tuvugana igihe kinini nkagiha wowe rwose nisanze nagukunze Lydia rumirwa aramubwira ati no sha ntabwo ugomba kunkunda ni ukuri njye ndacyari umunyeshuri ndacyari kwiga ikindi kandi urumva ko tunafitanye isano umva ntabwo tugomba gukundana Gayera ati byo ndabyumva ariko papa nawe yabyumva kandi na papa we yabyumva ati Lydia ntakubeshye pe ndakuzi cyane nkuzi kuruta uko ubitekereza kuko umunsi ku munsi mbaza amakuru yawe mbaza uko wiriwe mbaza uko waraye mbaza uko wize uko ibintu ubuzima bwawe buri kugenda ibyo byose babikurikiranira hafi nubwo bisa nkaho ndi kure yawe ariko njye ndagukurikirana ijana ku ijana kandi nyine amakuru yawe nakomeje kumva numva ko uri umwana mwiza nyine wibaze nawe ko nisanze nagukunze ntarakubona Lydia rumirwa aramubwira ati mu by'ukuri Gayera wenda ntabwo ari uko uriwo kwa John bakaba ari abantu beza kuriya ahubwo iki gihe cyose tumaranye tuganira nyine nanjye nisanze nyine nagukunze mu by'ukuri rero sinzi gusa vuga ngo nzagukunda ntarakubona ngo kunde cyane n'iki ntago mbizi biragusaba nyine kuzaza tukabonana tukavugana wenda akaba aribwo tudesida kuvuga ngo turakundana bya nyabyo Gayera ati ntacyo rero ubwo unyemereye ko byashoboka ko twakundana nta kibazo n'ubundi ntabwo ngiye guhita nza aka kanya ariko kandi nanjye ndabizi ko igihe kizagera nkaza kandi ninza ni wowe nzabanje kure bakomeje kuvugana noneho ibyo kuvugana gake bivaho noneho basigara bavugana bakavugana umwanya munini bakabwirana ko bakundana batarabonana aho urukundo rwabo rwabaye rwinshi cyane kandi batarabonana
uko Lydia na Gael bakomeje nyine kujya bavugana ndetse bakanakundana urukundo rwinshi ni nako nyine Lydia anyuzagamo akajya kwa John akajya kubasura rwose agakomeza kitwararika nk'uko bamubonye neza n'ubundi bakomeza kumukunda ari nabwo igihe kimwe Gael yatangarije iwabo ko azataha barangije ni nako gutumira birumvikana ko bagombaga gutumirana na Lydia ndetse bagatumira na Diego papa we atumira abantu benshi umwana wabo azaza ngarangije amasomo noneho nibwo yari yaje avuga ngo kandi ngo naza azahita babwira n'ibyuko afite ubukwe mu by'ukuri mama wabo mama wa Gael yari azi neza Sheri wa Gael hanyuma nibwo yaje amaze kuza baramwakira bari bamutegura ibintu byinshi cyane bamuhaye welcome bari kumbwira bati turakwishimiye n'abashiki be baje nabo babaga mu bindi bihugu kubera ko bose bari babatangarije ko Gael naza azabaje no gupresenta ko afite mariage n'iki ahageze nibwo bategereje fiancé we baramubura bose nyine ubona batangiye nyine kwibaza bati se bimeze bite ko fiancé we atari kuza ariko ibirori nyine byo kumwakira biratangira ndetse byenda no gusoza ubona ko bose bari kwibaza bati se ubwo araza kuza bwa nyuma na nyuma biraza kugenda gute nibwo Gael yafashe ijambo arabashimira bose ukuntu bitaye cyane mu kugaruka kwe abashimira ukuntu bagiye bamufasha mu masomo ye ariko kandi arabwira ati nyine nshaka no kubamenyesha ko mfite ubukwe hanyuma reka nsabe umukunzi wanjye aze anyegere bose bahise bareba hanze batekereza ko nyine agiye guturuka hanze ubwo ari surprise babateguriye bagiye kubona babona Lydia arahagurutse bose bararebana bibaza ikintu Lydia yagiye gukora imbere ya Gael amugezeho barahoberanye bararira barahoberana cyane ariko Lydia ari kumubwira ati ntabwo nari nzi ko uyu munsi uzagerwaho iki gihe nari ngitegereje iki gihe cyose Gael nawe ati rwose pe nanjye nari ntegereje kubona n'amaso yanjye najyaga nkubona ku mafoto tukavugana video call ariko numvaga rwose ntegereje umunsi nzaba nkureba imbere yanjye ngukoraho kandi nyine ngiye gutangariza isi ko uri ubuzima bwanjye abana bakomeje kongorerana abantu bose bararebana ari Diego arumirwa papa wa Lydia ndetse ari John n'umugore we bose barumirwa bavuga bati se ibi bishoboka bite ubwo arangije ahita afata n'impeta ahita yimwambika ari nabwo yahise abwira mama ati mama nizere rero ko wishimye mama wenyine yari yishimye aragenda ahobera Lydia ahobera Gael arababwira ati ibi byabaye ryari mwebwe mwembi mwakundanye gute mutarabonana Gael ati mama uribuka ijoro wambwiraga ko Lydia yamaze iminsi itatu hano yabasuye ati rira joro ntabwo nigeze nsinzira kugeza nyine mwandikiye turavugana atari ko nyine ntabwo nababwira ukuntu Lydia nyine yambereye umwizerwa tutarabonana ibibazo byose namubajije nari nzi neza yabinsubije terke uko biri ati icyo cyarankuruye ati uko dukomeza kuvugana uko nkomeza kumubwira uko niyumva ko mukunda nawe aranyemerera turakundana ati rero tumaze igihe dukundana gusa twari tutarabonana nyine ati rero ndashaka kubabwira ko n'ubundi navuye hariya nubwo nari ndangije amasomo yanjye ariko kandi nahise mbona n'akazi rero n'ubundi nje mu rwego rwo kugira ngo dukore ubukwe hanyuma nsubireyo mu kazi kandi birumvikana ko nzasubira nayo n'umugore wanjye Lydia Diego ibyishimo byaramurenze atangira kurira aragenda ahobera Lydia arambwira ati nari mbizi rwose nari mbizi uko uri umugisha wanjye ati none birangiye koko ugiye kubana na Gael Gael ndamuzi cyane muzi turaziranye bihagije kuva akiri muto njye nagendaga muri uru rugo ati ni umugabo rwose nakwifuriza ubuzima bwawe bwose
ko ntabwo uzigera ubabara. Yarezwe neza na John ndetse n'umudamu we n'umuryango mwiza cyane. Abwira Lydia ati ndakunezerewe. Kiniga cyari cyamwishe kubera ibyishimo, ari nabwo bose abari bari aho bishimye cyane babakomera amashyi ndetse bahita bavuga bati ubwo ngubwo ikintu gikurikiyeho ni ugutegura ubukwe. Ari nabwo bagiye bakoresha ama invitation batangira gutegura ubukwe. Lydia abashiki ba Gayeri baramukunda cyane, bakajya bamuherekeza kureba imyenda aho mu mujyi. Ari nabwo ubukwe nyine bwatangiye, bishyura ahantu hose, bishyura amasale, bishyura ibyo kurya kugira ngo ubukwe bwose buzagende neza. Bwa nyuma na nyuma mama wa Lydia yaje kumva ko umukobwa we Lydia none afite ubukwe n'umudiaspora. Nuko we yabyumvaga nyine nuko amakuru yamugezeho avuga atagiye gushakwa n'umuntu wo hanze, yamukoye ibifaranga byinshi cyane n'amamiliyoni. Ati none Diego mwamubyaranye agiye kuyarya wenyine, agiye gukira. Mama wa Lydia akimara kubyumva yaragiye ajya kureba Diego. Ahageze aramubwira ati mva zana amafaranga. Diego ngo ngire ne ako wa mugore we nta n'isoni ugira undi ati zana amafaranga kubera ko uriya mwana amafaranga bamukoye urabizi neza ko uriya mwana n'uwanjye nawe twaramubyaranye. Diego araseka cyane ati ngwiki, ariko urabizi neza ko uriya mwana namureze njyenyine. Undi nawe atari ko nawe urabizi kuri mwana namubyaye njyenyine. Kuba rero naramubazaniye ngo mumurere ntago nagombaga kumubyara ngo nanamurere njyenyine. Hanyuma rero narabyaye namwe murarira. Ikibazo ni ikihe? Ubwo rero tugomba kugabana ayo mafaranga. Noneho Diego umushinya waramwishe. Diego utarajyaga agira amahane batangiye kurwana, barwana na mama wa Lydia bararwana cyane. Kandi ubwo niko Lydia yari ari kuza aje aho Diego aba. Ahageze asanga nyine Diego yarakaye ari kurwana n'umugore, aribaza ati se hano habaye iki, byagenze gute? Arabakiza bombi. Mu kubakiza niko guhita abona isura y'uwo mugore, abona basa cyane. Aravuga ati ngwiki wowe se ko ndeba dusa? Undi ati uraturi aho mwana wanjye. Lydia ati mwana ntumbwire kuringirwa mama, ntubimbwire kuko sinigeze nkumenya, sinanakuze mu buzima bwanjye, umbabarire cyane. Noneho uwo mugore ahita avuga ati ati rero ubu kano kagabo ngo ni Diego niko kagushyizemo iyo myumvire yuko ntagukunda? Lydia ati yuko utankunda? Ibyo se byari ngombwa ko babimbwira? Ibyo byari ngombwa ko babimbwira? Imyaka yose nabayeho kutigeze uza kundeba. Ibaze nyine nawe ikimwaro kigufate, ukurwe n'isoni kuba ari ubwa mbere mbonya ku gasura kawe. Kimbabaje n'ukudusa pe kuko ndakubonye ndikanga. Undi ati none se wambabariye koko? Ko undi ati nta mbabazi, nta kintu na kimwe nkeneye kumva muri ako kanya, ahubwo ikintu cya mbere cyiza mva mu maso genda singukeneye. Mama Lydia ati ntabwo mva aha rero, ntabwo mva aha ngaha mutampaye ku mafaranga. Ibyo ngibyo ubizi neza. Lydia ati okay ntakuva aha ngaha, henga nze mpamagare polisi. Mama ati yihamagare rwose, ibyo ngibyo ubimenye neza ko ntari buze kuva aha ngaha. Ari nabwo Diego umujinya wamwishe arongera amufata bari kurwana ngo amusohore, barongera bararwana. Noneho Lydia agahinda karamwica, ari nabwo yahise ahamagara polisi arambwira ati hano hari umugore rwose wateje umutekano muke. Ari nabwo polisi yahise iza, ihageze isanga nyine uwo mudamu n'ubundi yishwe n'ibiyobyabwenge, bahita bamutwara basanga n'ubundi no mu bye byose mu masakoshi mu biki hose harimo ibiyobyabwenge. Ari nabwo bahise banzura ko bagomba kumufunga ndetse akazaburanishwa no gukoresha ibiyobyabwenge ndetse ngo no kubigurisha abantu yarabicuruzaga. Nyine ubukwe bwaje kuba mama wa Lydia afunze, bagize ubukwe bwiza cyane, bwiza cyane ku bwari burimo amafaranga menshi. Nta kintu na kimwe Lydia yigeze abura. Ari nabwo mu bukwe bwe yashimiye nyine
wamureze ari we nyogokuru we ndetse ashimira na Diego papa we cyane ko yakoze uko ashoboye kugira ngo Reed yabageze aho ageze ubwo noneho nibwo benda kugenda rero benda gusubira mu gihugu Gayeri yabagamo nibwo Gayeri yasabye Reed ati ariko uko byagenda kose ubwo mama we bamufunze agomba kuryozwa ibyo yakoze bitari byiza ariko kandi umpundire tujye kugusura ari nabwo bagezeyo Reed atangira kuvuga ati rero ubundi wowe wazize inda aho wabaga mbere ya byose wari umeze neza kuba warabaga mu biyobyabwenge ukanabicuruza ntacyo byari bigutwaye ariko ugiye kuzasazira muri gereza kubera iki kubera inda nini wavugaga ngo ushaka amafaranga y'inkwano nk'aho wigeze undera wowe njyewe nari nkuzi ku buryo wumvaga ushaka kuza kurya amafaranga y'inkwano ubwo rero mama wa Reed yari amaze igihe muri gereza ibi ibiyobyabwenge bimaze kumushiramo asa nk'umuntu wongeye kwitekerezaho nyuma y'igihe kirekire akoresha ibiyobyabwenge yari amaze iminsi rwose atakibikoresha arongera aratekereza koko atekereza neza atekereza koko ko ibintu byose yakoze byari amafuti ari nayo mpamvu yemereye Reed aramutuka arakomeza aramubwira ati umva ntuka ibyo ushaka rwose ntuka ibyo ushaka ntabwo nigeze mba umubyeyi mwiza rwose nakubereye umubyeyi mubi ariko rwose Lidia ndagira ngo nkwinginge ndabizi neza ko ubwo uje kundeba ubwo nyine ugiye kugenda ariko umbabarire aho uzaba uri hose uzumve kumbabariye ibintu byose nakoze ndagira ngo ngusabe imbabazi basi rwose ntabwo nzi ikintu nakora kugira ngo umbabarire kuko nyine nigeze mba umubyeyi mwiza ariko kandi byose nabiterwaga n'ibiyobyabwenge ubu rero ntabwo nzongera gukoresha ibiyobyabwenge rwose maze no gukira ntabwo nzongera kubikoresha ubu nabaye umuntu muzima nabaye umuntu mwiza ndakwinginze kugira ngo umbabarire ungirire imbabazi Reed aramureba ari nabwo Gayeri yasambwiye ati wari kukubwira ntabwo kubeshya kuko igihe amaze hano adakoresha ibiyobyabwenge akaba ari kuvuga gutya bigaragara ko noneho ari kuvuga atavugishijwe n'ibiyobyabwenge ati rero n'ubundi icyaba cyiza kuko n'ubundi nubwo tugiye kugenda ariko wamubabarira we agasigara afite umutima ubohotse yumva ko wamubabariye ndabizi biragoye nta nubwo ndi kugusaba ngo biforse niwumva bitaraza ubyihorere ariko kandi nagusabaga kugira ngo umubabarire nawe hanari ntabwo hamworoheye kubera urukundo rwinshi Reed yakundaga Gayeri yaramuhobeye aramubwira ati rwose urabizi neza ko ngiye kubikorera wowe kubera ukuntu binsabye ubwanjye ntabwo nagombaga kubabarira uno mugore ariko kandi kubera ko ubinsabye urukundo rwose ngukunda basi reka mbikorere wowe Gayeri yarishimye cyane kuba Reed agiye kubabarira mama we kandi abikoreshejwe n'urukundo akunda Gayeri Gayeri yarishimye aramubwira ati urakoze cyane ari nabwo Reed yabwiye mama we ati rwose pe reka nkubabarire ibintu byose bibi wakoze ariko nakubabarira nagira uzasaba imbabazi papa kuko watumye ndera wenyine ikindi kandi ubizi neza ko amafuti yose yari ayawe mama Reed n'amarira menshi n'ama emosiyo ubona ko rwose noneho yabaye umuntu nyuma y'igihe kirekire wamubona gukabona si umuntu kubera ibiyobyabwenge ariko noneho yongeye kugira emosiyo ararira abwira Reed ati basi se wambabarira ukazambwirira ati yego nawe akaza kundeba nyine nkamusaba imbabazi ibintu byose namukoreye ati mukwiye kunyumva mukwiye kumva ko nyine ibiyobyabwenge byinshi byambagamo bitatumaga nitekerezaho ati nawe nyine ibazaho wari inzu inkumi gutya ntaje no kukureba nuko nigeze ntekereza ko nigeze njyewe mbyara umwana atari ko rwose mbabarira basi uzambwirire Diego papa wawe nawe azaze musaba imbabazi ari nabwo Reed yabimwemereye aramubwira ati nzabimubwira nabyemera azaza kandi natabyemera nyine ubwo nizere ko nawe utazamurenganya Reed we na Gayeri baragiye bajya kumvisha Diego bamubwira ko icyaba icyo ari cyo cyose Diego agomba kujya kureba mama wa Reed kugira ngo mama wa Reed abashe kumusaba imbabazi nibwo Diego bimugoye cyane yemeye aragenda ajya kuri gereza ajya kureba
witwa ngo ni umugore we cyangwa se uwo babyaranye Lydia, mama Lydia, niko kumusaba imbabazi, ahera ku murongo byose, amubwira ko ari ibiyobyabwenge byabimukoresheje, aramubwira ati rwose ndakwinginze umbabarire, Lydia nawe yarambabariye, ariko kandi ndagira ngo usabe umbabarire kandi uzansabire n'imbabazi mama wawe, kubera ko nafashe umwana nkajya kumutana nawe agasubira umuhangayiko wo kurera impinja kugeza umwana akuze angannye kuriya, cyangwa se nibigukundira uzambabarire umumbwirire azaze kundeba nawe musabe imbabazi. Diego amaze kumva byose ibyo mama wa Lydia amubwiye, nibwo yambwiye ati ngiye rero buriya narakubabariye ko umuntu wari unteye ubwoba ko atazigera kubabarira ni Lydia, ariko kuba Lydia yarakubabariye rwose ubumure twese tuzakubabarira. Ikindi kandi kuba wararetse ibiyobyabwenge ni igitekerezo cyiza wagize, nizere ko nunarangiza ibihano byawe utazongera gusubira mu biyobyabwenge. Mama wa Lydia aravuga ati oya, sinshobora gusubira mu biyobyabwenge, buriya nyine niho Imana yaciriye inzira kugira ngo nanjye mbashe kuva mu biyobyabwenge, mbashe kuba umuntu muzima, mbashe gukira. Ari nabwo nyine Diego nawe yagiye ajya kubibwira mama we, mama we aravuga ati reka ntabwo ari ngombwa ko njya kumureba, gusa we azarwane n'ibyo ariho, njyewe se ko icyo nakoreye Imana ni umugisha nakoreye, nareze umwana wanjye Lydia, Lydia ubu ngubu ni umwana umpesheje ishema, ni umwana ungejeje aho undi wese atigeze angeza. Ati rero ahubwo igihe cyo namubwira cyo yarakoze kumbyarira Lydia. Umunsi wo kugenda rero wa Gayar ndetse na Lydia warageze, aribwo babaherekeje ku kibuga cy'indege baragenda. Nyuma y'igihe gito baje kubyara, babyara umwana w'umukobwa, nyuma yaho babyara undi w'umuhungu. Gayar na Lydia bagize urugo rwiza cyane, kandi Gayar yari umwana n'ubundi wo mu bakire, babana babiga hanze, hanyuma bahujwe rero na Instagram, ariko by'umwihariko yari mama wa Gayar niwe wari umwihereye pase ubwe. Hanyuma bagize urugo rwiza cyane rero, wa mwana wavukiye mu cyaro, wavutse mu buzima bubi gutyo, yaje kugira ubuzima bwiza cyane. Tugeze rero ku musozo w'inkuru yacu, inkuru yari irimo amasomo menshi y'ubuzima. Ushobora kwibwira ngo hari ukuntu wavutse mu buryo runaka, ariko uburyo bwose wavutsemo, waba waravutse ababyeyi batabitekerejeho, waba waravukiye ahantu runaka, waba waravutse bimeze bite, ariko uri mu mugambi w'Imana. Nta kintu na kimwe, nta muntu n'umwe wabayeho atari ku mugambi w'Imana. Rero nagira ngo nkubwire ngo ntiwihebe, uko wavutse uko ariko kose, nta mwana n'umwe utari umugisha. Ikindi kandi uko witwara muri ubu buzima turimo niho haguhesha kubaho ubuzima bwiza. Mureke rero kuba abantu beza birashoboka, mureke dukomeze kuba abantu beza kugira ngo ubuzima bwacu nabwo bukunde kandi bube bwiza. Kuko Lydia nyine kwitwara neza byatumye mama wa Gayar ubwe ari uhereza pase umuhungu we. Wakoze rero gufata uyu mwanya wose ukumvana natwe iyi nkuru. Niba hari isomo ukuyemo nawe uridushyire muri comment, niba uyikunze uyisangize abandi. Reka tuzabane no mu nkuru z'ubutaha nk'uko bisanzwe. Mwari kumwe na Celeste Habonimana, bye bye, turabakunda cyane.